Okay, murabona rero ubunyobwa bwahiye kandi burasa neza. Ubuteka ugaragura nka gutya kugira ngo bushye neza, uba washyizemo, ariko iyo bunahiye bwizanira amavuta hejuru. Ikikubwira ko ubunyobwa buhiye kandi buhiye neza, bwizanira amavuta. Nta mavuta twigeze dukoresha, nta mavuta twigeze duteka. Iyo buhiye bwizanira amavuta hejuru, uhita ubibona na bya birungo byose byahiye. Hello, mumeze mute? Abantu bakunda Jose Official TV, ndabashuhuje, ndabifuriza amahoro y'Imana. Hanyuma nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, kora subscribe dukomeze. Rero dufite ibirungo biri hano mubona, dufite inyanya, intoryi, ibitunguru, puwavuro na karoti, nibyo tugiye gukoresha. Ushatse washyiramo n'agatungurusumu. Dufite umunyu, dufite n'ubunyobwa buseye, dufite n'utumagi tubiri. Tugiye kubanza rero dukate inyanya, nitumara kuzikata dukomerezeho n'ibindi. Tugiye kubanza dukate bino bintu byose dufite. Kuvuga ngo ukore like, ukore subscribe, mwibuke kwandika comment mutubwire turifuza ko mudutekera ibi. Hanyuma tugiye gukomeza, turanza dukate inyanya, reka tuzikureho tubone uko dukata n'ibindi. Kuvuga ngo nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ndagukangurira gukora subscribe, hanyuma twikomereze, ukande ku nzogera, biroroshye, ukandaho rimwe warangiza ukaba ukoze subscribe. Iyo bakubwiye ngo sign in, ukora email, uhita ukereya email. Hari abantu bakunze kuvuga ngo uko bitari gukunda, ukereya email, wamara gukereya email ukabona gukora subscribe ku ma channel yose wifuza. Hanyuma mwibuke kureba videwo yose kuva itangiye kugera irangiye, kugira ngo natwe turusheho gukomeza kugira courage, dukomeze duteke. Hanyuma guteka ntabwo ari ibirungo byinshi, guteka ntabwo ari ibirungo byo mu nganda, guteka ni umutima wo guteka, ukavuga ngo ngiye guteka mbishyizeho umutima. Uzarebe hari igihe uteka igitoki kikabiha, undi yagiteka kikaryoha, ni ukubishyiraho umutima, ukamenya uburyo ubikora. Urakata rero, si ngombwa ngo ukate nkanjye, ngiye mbikata uko nishakiye. Urakata ibitunguru uko ushaka, kuko n'ubundi biri buze gushya neza, nta kibazo. Urakata ariko ukatemo binini, ntabwo ukatamo dutoya. Hanyuma abantu bansabye kujya mbatekera ibintu bitarimo amavuta menshi, ngibi ibintu wakoresha ugateka ibiryo biryoshye utiriwe ushyiramo ibivuta, utiriwe ushyiramo ibirungo byinshi, cyane cyane ibirungo byo mu nganda, hanyuma ugateka neza kandi ukaryoherwa. Kuvuga ngo ngewe ni uku ibitunguru mbikata, nawe ubikate mu buryo bwawe, mu bushake bwawe, sibyo? Njye ndi gukata vuba vuba, hari utuntu tugahunda ngiyemo twihutirwa. Hanyuma nitumara gukata ibitunguru n'intoryi, nabyo dushatse twabishyira ku ruhande. Noneho iyi ni isosi ushobora kurisha ubugari, umunyigi, kawunga, igitoki gisanzwe, umuceri, ikintu cyose wabigishyiraho. Ku bantu bakunda ubunyobwa murabizi, ubunyobwa ni isosi nziza cyane kandi buratubuka, ni isosi nziza kandi idahenze kandi iryoha. N'imboga za zindi ziba zasigaye ukabona zagupfiriye ubusa, ushobora kuzishyiramo ubunyobwa bigahita birushaho kugenda neza. Njye rero ubunyobwa iyo mbutetse akenshi sinshyiramo amavuta, mbuteka gutya nta mavuta nshyizemo kandi bikagenda neza. Hanyuma mwibuke gukora subscribe, nimba wasimbukije video ukaba ugeze aha ngaha akaba ariho bigereye. Tugiye guteka isosi yo kurisha umunyige na kawunga n'ibindi bintu bitandukanye. Hanyuma ukore subscribe nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, nimba usanzwe uriho uko wandike muri comment cyangwa se ukore like. Icyo ushaka cyose ukidukorere, icyo duteramo inkunga yawe, inkunga yawe ni subscribe. Kuvuga ngo ibi ni ibiryo duteka byoroshye guteka kandi byoroshye kubona. Nteka ibiryo bibasha kuboneka ahantu hose. Kuvuga ngo ibi biryo biraryoshye kandi birahumura. Abantu mwese mutarakora subscribe ndabakangurira kuyikora. Noneho iyo umaze gukora subscribe, urareba ahantu handitse hano munsi ya video, urabona ahantu handitse ngo Jose Official TV, ukandeho winjiremo. Numara gukandaho barakwereka ahantu handitse ngo videos cyangwa playlist. Urabona amavideo menshi nakoze arenga 100, urayajyamo urebe iyo ushaka yose, urebe ibintu twagiye duteka bitandukanye, amasosi atandukanye. Isosi y'amagi, isosi y'intoryi n'indagara, isosi y'isambaza, isosi guteka inkoko, ibintu byose byose bigiye birimo. Amavidewo yacu ni menshi atandukanye, urinjira muri videwo urebe iyo ushaka kureba, harimo amavidewo yo guteka imiceri, guteka amapirawu, guteka imiceri itandukanye, byose bigiye birimo, nta kintu na kimwe kitarimo. Rero bya birungo byacu tubishyize mu gasafuriya byose byose, reka dushyiremo noneho ubunyobwa tugiye kubukoroga mu mazi. Ntago nabukaranze, turabutekera aho gutya, nibwo buryoha, nibwo buhumura. Turabuteka gutya noneho tubuvangiremo ubunyobwa. Murabona ukuntu rero buba buhumura bumeze neza. Ubunyobwa bwiza rero urabona buba busa gutya. Njyewe ndabwisera, rero nawe utabashije kubusya wabushesha cyangwa se ntacyo wanagura kuri butike ntacyo, ukababwira bakaguha ubwiza bw'ubunyarwanda, nibwo buryoha. Noneho reka twongeremo amazi, twongeyemo andi mazi, reka duteke bisanzwe, tugiye kubiteka, reka nongeremo utundi duke ariko. Noneho reka dushyiremo amazi, twongeyemo, dushyizemo, ubwo se navuga ko angana iki we? Simbizi ariko urarengeza, ni ukurengezaho ukarenzaho amazi hejuru, tugiye kubiteka gutya kandi biraza kuryoha. Tugiye gushyiramo umunyu, ikiyiko kimwe, nitumara gushyiramo umunyu dushyiremo Maggi zacu. Abantu mwese mwese munkunda mukore like. Iyo mbabwiye ngo mukore like ni ukuri ntabwo aba ari imikino. Iyo gukora content biravuna, biravuna, mujye mukora like kugira ngo nanjye mbone courage, mbone ko nyine abantu babikunze. Nimba ubikunze kora like, ntuzayikore kuko ungiriye impuhwe, uzayikore kuko ubikunze. Nutabikunda ntuzayikore. Hanyuma tugiye gushyira ku muriro, twashyizeho déjà, reka noneho ducane, turindire isaha. Rero nyuma y'isaha, umva ijwi naryongeyemo nyuma y'isaha murabona ukuntu byabaye, uteka rero ugaragura, iyo utetse ubunyobwa ukomeza kugaragura kugira ngo budafatamo hasi. Uteka ugaragura, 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 iyi sosi wow, irahumura neza cyane, iraryoshye kandi byoroshye gukora, ntabwo ari ibintu bisaba imbaraga nyinshi, ntabwo bisaba amafaranga menshi. Mukomeze mukunde videwo zacu, mukore like, mukore share, mukore comment, ndabakunda cyane. Bye bye. Iyi sosi nawe uzayiteke tubwire muri comment nimba warayitetse. Murakoze cyane. Bye.